Smart Parenting ni uburyo bushya bwo gukoresha ikoranabuhanga umubyeyi yagezweho amakuru yuko umwana ahagaze ku ishuri mu buzima bwe bwa buri munsi. Iyi software nkuko bene ubu buryo babwita abayitangije bemeza ko hari byinshi izahindura mu burezi, kuko ubundi umubyeyi yamenyaga amakuru y'umwana we mu gihe kirekire, bigatuma icyo gukosorwa kidakosorwa ku gihe, nkuko Karasira Orifa umuyobozi wa Smart Initiative Limited abivuga. Il y avait pas cette communication. Il y a une communication entre l'école et les parents, ça existait, mais ce sont c'était ntihahozeho ubu buryo bw'itumanaho. Hari uburyo bwakoreshwaga hagati y'umubyeyi n'ishuri, yego bwari buhari, ariko byakorwaga nko mu mezi atatu yose, cyangwa se wenda umubyeyi akaba yabimenya inshuro imwe cyangwa ibyiri mu cyumweru cyangwa muri ayo mezi atatu. Nyamara hari amakuru y'ubuzima bwa buri munsi ku mwana. Ibyo rero ni nabyo byatuma hakemuka ikibazo cyaboneka umunsi ku munsi. Ibi biratanga icyizere ko hagiye kubaho impinduka igaragara muri gahunda y'uburezi mu Rwanda no muri Afurika. Lycée Notre Dame de Sto cyatangirijwemo iyi gahunda kivuga koko ku buryo ubwo umubyeyi mu kumenya amakuru y'umwana habwasaga n'ubushaje, kuko bohererezwaga impapuro mu gihembwe zizwi nk'ababyeyi. Hanabaho uburyo bwo gukoresha telefoni bahamagarwa, nabyo ngo bigatinda kuko ubuyobozi bitabworoheraga guhamagara buri mubyeyi wese uhafite umwana. Ubu buryo rero ngo bushobora kuzagira byinshi bukemura. Uhagaze Edouard ni umuyobozi wungirije w'iki kigo ushinzwe amasomo. Kuko ubundi twari dusanzwe dukoresha ibyerekeranye n'impapuro, twari dusanzwe dukoresha ibyerekeranye abana bo bakunda kuzita ngo ni babyeyi, tugategereza igihembwe ko kirangira kugira ngo tuboherereze yenda iyo babyeyi, tugira icyo tubabwira ku byerekeranye n'imyitwarire y'abana, bakazategereza yenda birote ku mwana yizana igihembwe kirangiye, yenda niba ari nka communication twagombaga gutanga igendeye rimwe. Icyo gihe Smart Parents zajya bidufashamo kurusha uko twakoresha agatelefone. Abarimu ntibavuga ko aka ari akazi kaziyongera kuko bakoraga ko kwigisha, ngo kuko n'ubusanzwe bakoraga raporo none ubu ikazajya ikorwa nyuma y'akanya gato ko kuzuza uko basanze imyigire y'abana mu ishuri ihagaze. Manirareba Kazmiri ni umwarimu muri iki kigo. Kereka umuntu abaye wenda atabimenyereye, atamenyereye gukoresha ikoranabuhanga, ariko ku muntu umenyereye ikoranabuhanga bije koroshya, kuko kugira ngo abantu babone raporo, hari raporo ubundi dukora, byasaga kufata akanya ukayandika. Akaba ati nk'ubu turangije umwaka, ni urugero ntanze, dushobora no kuyikora nyuma y'ukwezi, ukandika cyangwa ukandika n'intoki cyangwa ukandika kuri mashine, kuri computer. Icyo gihe rero ubu ngubu ntabwo wirirwa wandika, kuko ibyo wujuje bihita byibika ahantu ku buryo bigenda byose ari raporo yuzuye. Gukoresha ikoranabuhanga bishyizwe imbere nk'imbarutso y'iterambere ku isi yose n'u Rwanda rurimo, ari nako benshi bavumbura uburyo bwinshi bwo kurikoresha. Gusa birasaba inzego bireba kutajya kuri y'abavuga ko hari ibyo baba bavumbuye, kuko hari ababitangiza bigaheruka gukora uwo munsi. Ubu buryo bubaye ubuhoraho, benshi bavuga ko hari icyo bwafasha kuko budakenera interneti ku mubyeyi ngo amenye ayo makuru y'umwana we ku ishuri. Fulgence Kizwera, Royal TV.